bahaye ikaze ndetse tubahaye ikaze kuri Ba TV na ni channel ya YouTube mugomba kuba mwakora subscribe kugira ngo mumenye byinshi bigiye bitandukanye kuno munsi rero turi mu karere ka Nyagatare burasirazuba bw'u Rwanda turi ku kibuga cya equipe ya Sunrise ni kibuga bakunze kwita Gorogota kibuga equipe ya Sunrise isanzwe yakira imikino yayo ikanakorera imyitozo nko twagiye tubabwira tukaba twasuye Babo wa Samson Babo wa Samson n'umwe mataka bameze neza mu kiciro cy'ambere mu Rwanda aho yarangije fazari afite ibitego byinshi bitego bigera kuri 11 kuri ubu ngubu ndi kumwe nawe aho yarashoje imyitozo katugiye kuganira amavu n'amavuko menye byinshi kuri Babo wa Samson ndetse munamenye na gahunda afite mu mikino yo kwishyura ndetse na kazoza kiwe Babo asinyarwanda gachi gachi Yes, to you are welcome. Yes, thank you very much. Welcome on Ba TV. Yeah, it's my pleasure to be with you. Babo Samson, you are Babo urumwataka wa Sunrise. Ese mbere na mbere Babo wa Samson ni muntu ki? Babo ni izina ry'ikinyanijeriya bisobanura umwana w'umuhungu. Ikaba izina ry'umuryango kuko umubyeyi wanjye ari nako yitwa. Naho Samson ni izina rifite imbaraga namwe muri uko ibyabaye muri Bibiliya. Ubwo Samson yicaga intare. Ni umwaka wa kane uri gukina mu ikipe ya Sunrise. Ushobora kutunyurira mu rugendo rwawe? Yego. Nageze mu Rwanda mu mwaka w'2016. Ngurwa n'ikipe ya Sunrise. Icyo gihe yari iri hasi cyane. Twagerageje uburyo bushoboka bwose ngo ikipe tuyishyire ku rwego rwo guhatana. Kuva amaze kugera aha, ndumva amaze kunyura abatoza bagera kuri 4. Intaha Nyagatare ni agace keza. Ikipe ifite abafana kandi bayikunda. Bifuza ko nahaguma nkibera umuturage wa hano. Mbisubiremo, Nyagatare ni ahantu heza. Ni umujyi mwiza. Abantu baho bita ku bandi. Babereka urukundo kandi byishimiye kandi muri Sunrise. Gusa nk'uko mubizi umukinnyi ntakunze kwicara hamwe burundu. Hari igihe ukina ahantu nyumukahava. Mbese duhora dushakisha uko twatera imbere mu mwuga wacu. Nyuma y'ibyo ndatekereza ko nakoze byinshi bishoboka muri Sunrise kandi nayo yankoreye byinshi bishoboka. Ni umwaka wawe wa nyuma muri Sunrise. Gahunda yawe ni iyihe? Intego yawe ni iyihe? That should be kind of secret though, because every player ni umwe mu bintu by'ibanga kubera ko buri mukinnyi abatekereza kure nubwo Sunrise bigaragara ko idashaka ko ngenda kandi bakaba bafite ubushobozi bw'uko nahaguma ariko igihe kirageze ngo mpindure gusa kuri ubu intego ni imwe nuko umukinnyi ufite ibitego byinshi kugeza iyi shampiyona irangiye andi makipe azaza nyuma ariko ubu intego ni imwe ni ukwitwara neza kandi nzatsinda ibitego byinshi. Hari amakuru avuga ko ushobora kwerekeza muri Rayon Sports, ibyo bintu waba warabyumviseho? Yeah, there are rumors and there are phone calls and boards. You know, every team need a good. Ya hari bihuha byagiye bibaho ndetse hari na telefone zagiye zicicikana. Gusura bizi ko buri kipe ikenera umukinnyi mwiza. Kuri nje, ibyo byose mfata nk'intandaro yo kurangira kwanjye. Kubera ko ndacyara umukinnyi wa Sunrise. Kuri ubu ntumbereye ku kazi kanjye. Ngerageza gukora kandi nkakora cyane. Ibiri byose ndabizi ko bizaza nyuma ya champion. Last year. Umwaka ushize uri kumwe na Jerry Mwengo watsinze ibitego byinshi. Ndetse n'uyu mwaka biragaragara. Niki cyahindutse bitandukanye n'imyaka ibiri yabanje? Yeah, in the first 2 years it was nakinaga bigende uko abatoza babyifuza. Based on the fact that I played ataka mukuru. Kubera ko buri mutoza agira uko yabona umukinnyi ndetse n'umusaruro yatanga, rero muri iyo myaka ibiri natangaga imipira myinshi ivamo ibitego kurusha gutsinda. Ariko kuri njye cy'ingenzi nuko ikipe itsinda kurusha uko njye natsinda. Nyina kugira ngo ntange ibyishimo ku bafana b'ikipe nkinira kandi ducyura amanota 3. Ariko nanone kuri ubu aho natangiye gukina nk'umwataka mukuru, abenshi babonye ko bari barambuze nk'umwataka mukuru. Ikindi navuga, kuri ubu dufite umutoza mwiza. Basena ni umutoza mwiza. Ni umutoza utuma buri mukinnyi akora cyane kandi agora dusaba gukina cyane bishoboka. Yewe natekereza ko iyi mikino yo kwishyura izaba ari myiza kurusha iyabanje. As a strike during the game. Nk'iyo uri mu kibuga watubwiye ko umeze nka Samson wishe intare. Of course, you know. Aha. Nibyo ko kwizera ntago narihaye ku buryo buraho gusa. Bishoboka ko njya kuryitwa. Hari ubushobozi ababyeyi banjye bari barambonyemo. Bakavuga bati uyu agomba kuba Samson. Kandi cyisumbuyeho ndakora cyane, mfite imbaraga karemano. Gusa cyisumbuyeho buryo ufite abakinnyi mukina n'abagushyigikiye ntacyo utageraho. Njye niba kuntu bambwira nk'iyo tugiye gukina bati Babo urashoboye. Ushobora gutsinda. Ibyo nanyo mbyinjana mu kibuga numva ko buri mukino ngomba gutsinda igitego. Byose rero bikantera imbaraga. Ni naho uyu musaruro uva. Imagine the different defenders on this. Dufite abadefanseri benshi hano muri shampiyona y'u Rwanda. Ni nde mu defanseri utinya guhura nawe cyangwa se ukugora cyane? I've met many and many has gone, but the one present now it should be Manzi Thierry. Nahuye n'abadefanseri benshi.
gusa benshi baragiye ntibagikina no mu Rwanda. Kuri uwo mudefanseri navuga ni umudefanseri bita Manzitieri. Ni umudefanseri mwiza, wumva ariko ngo ni umudefanseri mwiza. Manzitieri azi ubwenge kuko uburyo kugira ngo umuceho bisaba gutekereza byihuse kandi bikagusaba kumushyira inyaruka kugira ngo umutsinde. Gusa nkunda gukina nawe kuko antera gukora cyane nk'umwataka. Iyo uzi ko ugiye guhura na Manzitieri umara igihe ukora by'umurengera, ukamenya ko ugomba kuba uwa mbere mu gufata umwanzuro. Betari ibyo yatuma uba many fans knows us. Abafana benshi bakunze kukubona inyogosho zitandukanye, kuki ukunda guhindura inyogo? For me I like to change. Njye nkunda impinduka, ntabwo njya mpora mu bintu bimwe. Uyu munsi wansangana ibisuko, ejo tentire, ejo bundi ukansangana dread. Mpindura inyogosho kenshi gashoboka kubera nk'iyo tugiye guhura n'ikipe banumva meze nk'inarikandagiye mu kibuga, mba mfite imbaraga zidasanzwe, mba nshaka kwereka ikipe tugiye guhura ko ndi shitani, ko ndi shitani yinjiye mu kibuga. Niyo mpamvu nkunda guhindura imisatsi. Benshi bavuga ko ari uko washinze urugo. Byaba ari byo? No. Although when you get married, there are many things. Oya. Iyo ushatse umugore yego hari byinshi bihinduka. Iyo ushatse umugore yego hari byinshi bihinduka kuri wowe, kuko utangira kugira inshingano kandi ukamenya neza niba umugore wawe yemera ibyo ukora. Niba akubwiye ngo ibisimba ishaka, uba ugomba kumwubaha. Ibyo bituma mwubaka ubumwe. Iyo ushatse umugore ugira inshingano. Ikindi kandi ushatse umugore ugira umugisha ku Mana. Ufite umugore w'umunyarwandakazi, ntibyari bisanzwe ko umukinnyi w'umunyamahanga ashaka umunyarwandakazi. Ni iki cyaguteye guhitamo gushaka umugore w'umunyarwandakazi? The culture does not matter. You get married to a girl. I came in Rwanda. Iki kibazo. Naje hano mu Rwanda mvuye mu Misiri, ahantu nahuraga n'abakobwa benshi. Gusura bizi mu buzima, hari igihe ugeramo ukumva ukwiye kwicara hasi, kandi hari igihe ugeramo ugafata umwanzuro. Abakobwa bose wari uzi ukabareka. Nge naje mu Rwanda mpura na Mutoni Moren, isoko y'ibyishimo byanjye, anyongerera imbaraga, antera gukora n'ibyo ntatekerezaga ko nabishobora. Mu gihe nananiwe, hari igihe ambwira ati, Babwa, ugomba gutuma abafana bishima, ugomba kubereka ko uri umunyembaraga, ukabereka ko uri umukinnyi mpuzamahanga. Anshishikariza cyane gukora akazi k'umurengera kugira ngo nzagere kuri byinshi. Anyereka urukundo kandi turakundana. Mbese muri make nishimiye kuba twarashakanye. Urateganya gutsinda ibitego bingahe muri uyu mwaka w'imikino? My target this season is to score 25 goals. Intego yanjye muri uyu mwaka ni ugutsinda ibitego 25. Nge ndashaka guca agahigo kubera ko bakino stade ya Gorogota. Natanze ikiganiro mbwira abafana ko ngomba kubaha Imana mbere y'uko ngenda. Ngomba kuzasiga amateka kuri iyi stade. Ni nayo mpamvu ndi gukora cyane kugira ngo nzasige amateka. Ubundi nsezere kuri Sunrise. Tuvuye mu kibuga ho gatoya, wumva nusoza gukina umupira w'amaguru uzahita ukora iki? Football has been my life, but umupira w'amaguru ni ubuzima bwanjye. Nekeza kuri magare ku mupira w'amaguru nzajya mu butoza kuko ndagukunda cyane. Babwa, iyo utari mu kibuga cyangwa nyine nta mikino ya shampiyona ihari, uri hehe? Of course it was time for my wife to go on holidays and birumvikana cyane uwo aba ari wa mwanya ngomba kuganira n'umugore wanjye, tukajya mu biruhuko nkamenya neza niba yishimye, tukajya gusura ibice bitandukanye ndetse tukaba hafi y'umuryango wacu. Ahanini nibyo nkora mu karuhuko. Anything you want to say, it's your time. Mbere yuko dusoza, uyu ni umwanya wawe wo kugira icyo uvuga. Umwanya ni uwawe. I don't really have much to say. Ntabwo mfite byinshi byo kuvuga, gusa nashishikariza abakinnyi bacu gukora cyane kandi bakiyambaza Imana mbere ya byose, kuko ahari Imana ibintu byose birashoboka. Thank you, Babo. Yeah, you're always welcome. Singamubonye cyane. Ni Babwa Samson, ufite ibitego byinshi kuri ubu ngubu. Kugeza ubu ngubu cya kiganiro twajyanye na Babwa Samson, ibindi biganiro nakagaruka. Ciao ciao. Hello, dumumenyesha amakuru nyibagire gukunda kuri subscribe cyangwa subscribe kuri Ba TV kugira ngo tubashe kubagezaho amakuru y'inkino atandukanye ngaha mu Burundi, mu Rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye.